Turamye ishyamba utazi, ukahaca inkono utazi, sinari nkuzi. Inkuzi ukwiriye kumbisa, ukama amahoro, gatora gatotsi, gatora gatotsi. Icyo namubwiye ni uko namubwiye ngo ndagukunda bimvuyemo kandi akabyatsira. Yarambwiye ngo uri mwiza nanze niwe mahirwe yanze. Byarenze ibyipimo, mbega ibyishimo, mbega umunezero, biragoye gusobanura. None ubu ndagukunda birenze igipimo, byarenze igipimo. Amazina yanjye nitwa Byiringiro Johnson. Kawadumwe namwe ngize amahirwe guhura namwe kugira ngo mbashe kuba najyana ikiganiro namwe. Mwandu umusore nize navukiye Nyamasheke, nabaho nize amashuri abanza n'ayisumbuye ariko kaminuza Nyagatare, ariko uyu munsi twa twari mu Kinahi Rubavu. Nize uburezi harimo entrepreneurship na economy. Mu bintu byangoye harimo igihe kirekire kumara imyaka iyo ngiyi Nyagatare namenyereye cyane, harimo ibyorezo by'indwara byagiye byaduka nka za Covid, tukumva rimwe na rimwe n'ibihuha by'intambara ngo za Putin, ni Putin uri kurwana ngo na Ukraine, tukumva natwe byadutera ubwoba. Nono no gukomera kw'amasomo, urabona ukuntu umuntu abasi amenyereye muri secondary ari indwa mu mutekano, ariko muri kaminuza bakubwira ngo igaca cyangwa ururere, noneho hakaza n'abaregica bafite izindi level zo hejuru za masters kuzamura na PhD, ururimi rw'icyongereza kwa rwabasha kutugora. Karame bwa mbere umwaka wa mbere warangoye, nanjye ntaramenyera. Nakuriye mu buzima navuga buri mwaye, si mu bukene cyane, si no mu bukire cyane. Mfasha mu rugo korora, guhinga, kuvuma, uko twari mu cyaro, ugasanga rimwe na rimwe ibyo ndi kugeraho n'ibyo byikoreye mbugira ubuzima bwo kutitwaho cyane n'ababyeyi, nca mu buzima bwo kutagira ushyigikira, kuko usibye ko Leta yaje kuma burusi nayo ikanshyigikira ariko hasi cyane, nta kintu nari vuba ndazageraho nigishijeho cyane. Navukiye mu muryango udahuza cyane, usanga umwe ashobora kugira ibyo bikorwa n'undi agashaka kugira ibyo bikorwa, noneho ugasanga umudamu ari kwiganza cyane akagira abana ashima n'abareka, noneho we yakuvuga ati ngewe ndabamvuga nzababera umushumba w'inka zabo nkababera nk'umucakara mu rugo, ariko nze nakurikiza nkareba ubuzima buba buriho, nanjye ngafata icyemezo sinshaka kuzakura aka kazi. Nimba dushaka ko uyu munsi siba ishuri nkajya guhinga, nashoboraga no kuba nasiba ariko nkaza kubacunga barenze nkajya ku ishuri, cyangwa najya ku ishuri imyenda bakayishanyura, cyangwa najya kuko njyewe wumvaga nyine sinzi impamvu batanyumvagamo cyane, ibyo bibazo njye njyanjye kubibabaza, nko kunkurikirana ku ishuri ntibabishoboraga, ni njye wirihire trokome nashakishaga udufaranga buke kubanze kunangira. Ndibuka bahamagaye na papa gususha ngo atange amafaranga yo gususha, ayanga kuyatanga bitatu byo muri trokome, njya kuyashaka ndayatanga nja kwiga muri tuwerive mbona buruse. Nono namaze imyaka ine i Nyagatare nta mubyeyi wo mu rugo uranzira, nta nubwo bazahomba. Nk'icyo gihe cyose nakimaze njya mu miryango, ariko kubera ko narangije no kuba nitegura nanjye kuba narushinga, naraje mba ndiyo, nabyo biragorana kuko bya batuje ko polisi zije nyine y'amatsimbirane bayakomeza, polisi ziza mu rugo zirababwira mu gitondo nimba ari uwanyu nandi buzamwohereza mu bandi, kuko hari igihe bagiyaga amashyari ni njye wabashe kwiga mu muryango. Nk'uko mba ndi kuri televiziyo birabarakaza, nakoze imivugo, nakoze indirimbo arizo namaze no gusohora, bakaba bumva ko none ahubwo aho ngeze ibyo naba ndi kugeraho nabibaha bakabyikoreshereza. Mbo maze gukora imivugo 21 ifite insanganyamatsiko zitandukanye, ariko iyi y'urukundo nyirizina ni 2 nakoze. Uwa mbere witwa Hogoza Wampogoje, uwa kabiri witwa Rukundo Rwanjye Mpora Ndata. Ngewe nago nawe utuye ababyeyi, nawe utuye ushiri wanzi, nawe utuye umukunzi wanjye ushobora kuzanezeza nyine akamuramo za nimba n'akababaro n'ibibazo byose nagire mu rugo, nanjye ndi kumwe n'uwo nishimiye cyangwa kandi dukundana. Uwo namutuye witwa Hogoza Wampogoje,
ndinyamusanganiza ibyishimo intore zivuye ku rugerero notse bashaka kunyorosa ngo narebe intore zisasiye batindi kiwunda kiwuditse ndi umusizi usiga asigira abeza ibyishimo Byiringiro Johnson intore zigera intambwe umutoza wisumbuye ndi ingabo zimeneshe zigatimeta tukazifata miri umuvugo hogoza wampogoje mutima utatse ubwiza bwishi isura nziza itagira inenge uri mu ziga bose muri benshi ntawanyuze nkawe mwari mwiza witwa neza ubwiza bwawe bugaragarira bose abandi bakobwa ntibamukobwa jana ariko njye nzaguka magana iyo nkurebye ndanezerwa rwose nkavuga ko nanjye mirwa kubona mbonye mwiza nkawe nkagira amatsiko y'urwanjye nawe ko kuri mwiza si uguhinda si ukuvuga ngo nuko ugukunda n'abandi basore barabimbwira ngo nindangara bazakuntwara ufite amenyo ashashagirana uraseka amasaro agaseseka ibitwenge byawe binyura bose ntibifuze gutaha badusuye ufite umuco nk'uwarezwe uvuga neza nk'uwakuze inama zawe zinyura bose igihe n'iki ngo twibanire ibyo mubwira si ukubeshya ibyo mvuga si bigaragarira bose niba ugira ngo ndakubeshya fata indorerwamo wirebe maze ushire mu nzinzi mvuga iki ndeka iki ibigutatse ni byinshi byinshi kandi byiza nabuze rwose aho mbihere ibirenge byawe bikwese ni byiza wa mukobwa w'umwami we amatako yawe yemye nk'iby'umurimbo by'igiciro cyinshi byakozwe n'iminwe z'umuhanga umukondo wawe ni igitega inda yawe yemye nk'ingano zitonze zimeze neza zikikijwe n'inyanganze amabere yawe ameze nk'inyagazi ebyiri kandi ameze nk'impanga z'isirabu ijosi ryawe ryemye nka wa munara wubakikijwe amahembe y'inzovu inyenshi zo mu maso yawe zimeze nk'ikidendezi by'ishiboni biri ku marembo y'ibaritarabimu izuru ryawe rimeze nka wa munara w'i Lebanoni werekeye i Damasiko umutwe wawe umeze nka karumeli umusatsi wawe usa n'umwenda w'umuhengeri umukunzi atonesha umusatsi uboshye nabikubwiye haruguru urumva ko nkuzi neza cyane niba utari ubyiziho fata indorerwamo wirebe erega narakubonye ndatungurwa mbona ari njye nawe turiho nibaza uburyo nzakugeraho none intego yanjye nyigezeho ese wowe umbona ute nta kintu ujya umbonaho ninjye gusa ukubona neza wowe nta kizo umbonaho reka nkomeze byiharire kuko ninjye wabyiyemeje nagukunze nyikubona nawe umukazi uranyimira reka mbivuge byose byose si ubu gusa nzanakomeza naratangiye nzanasoza kugeza ku iherezo ryanjye yari umusizi usiga ashimangira urwo bashimanye Byiringiro Johnson uyu muvugo nsambere arebye ubwitonzi bwiza bw'umukunzi wanjye numva nyine bitewe n'uko ndi umusizi hari ukuntu ibintu binyura abantu kukubwira uri mwiza useka neza njye mpitamo kuvuga umuvugo abetse igihe akenshi aricyo bita ibitoma nshobora kudakoresha imitoma cyane ariko ugakoresha amagambo meza y'umuvugo kukubwira kukuganiriza kugutera urwenya ndetse tukagira no mu bisaba tukitaramira ntarege tuvuga ngo nagutuma icyo utazi utabonye igihe nakubwira ngo zinguruka duhure twava mu mwe twashira ngo shira amazina ngo utume ikuzimu tukatarama twebwe tukiganirira mbo urumva umuvugo wagiye kuza ubwiza bwe bwarandenze mbimubwira buri munsi bintera kwandika nkurikirana uko ndi kumumubona nawubwira ngo waranyuze waranejeje ni wowe buzima bwanjye bw'ejo hazaza tuzabana karamata n'ayandi menshi icyo namubwiye ni uko namubwiye ngo ndagukunda bimvuyemo kandi akabyatsira yarambwiye ngo uri mwiza nanze niwe mahirwe yanze mbo nkurikije uko mbibona naho n'urwego rumaze kugeraho ntago ancenga kuko ni umuntu unyisanzura arigihe n'umuntu akwisanzura ukabona yuko koko bikomeje kandi bikomeye ataguhisha icyamugoye akakikubwira ikimunejeje akakikubwira ndetse nawe akaba yakugira inama ntago ajya nkura amenyo gukura amenyo wenda ni ukugenda ukajya ku musoro ukamubwira nabuze telefone nabuze iki nyuma amafaranga ya buri munsi ntago ajya abikora kuko aba azi ko n'ubundi ibyo ntunze mu minsi iri imbere naza azi uzajya uba ari ibye kugurira no gukura amenyo biratandukanye nimba dutaramanye dusirukanye tukajya kwiyakira saa sita zigeze ntago aramenya nk'uyu nimba yaje kunsura watifata moto ikugeze muri gare ntago aramenya nk'uyu hari gukura amenyo ari igihe umuntu agukorera raporo kumva koko
nawe waruteganyije yubukwe cyangwa nawe yayajyana yose. Ikintu cya mbere kigaragaza ko umukobwa agukunda, mbega hari sentiment niko bajya bavuga, hari ukuntu akwiyegereza amagambo akubwira na uko kuganiriza. Nje wajya kishamo kandirimbira akantu indirimbo yaba ariza ntuye cyangwa nizo n'indi yamunejeje, sibyo? Akagusura wamubwira ati ndarugwayo kumva arahangayitse, ndetse akanungura no kungura imiti nari mbiza, wenda namuganiriza akabona kanzaniye nk'imiti. Ntabwo bishoboka ko namukubita, kuko uko twahuye n'uburyo mba numva gukubita umugore ni nko kumusagarira, ni ukumurenganya. Si ndamukubita ku rushyiya ngo wamubwira ati ugize nabi, ariko ntabwo nabatinya kumukubita. Wenda abo bari mu gihe cya kera aho n'amategeko atabafashaga cyangwa ngo bibagiremo, cyangwa se ubwo akabyuka yigendera n'undi akabyuka agenda, ko twebwe bitewe n'ibiganiro no guhuza tuzajya twica dukemura ibibazo byacu neza, ntabwo namukubita. Umuvugo wundi namutuye witwa rukundo rwanjye mpora ndata, ni njye wawanditse. Usibye uko nawe usanga hari ibyo azajya mbwiramo, sibyo? Nkatwe dufatanyije kuko wa mbere mwawubonye ni njye wawumutuye, gusa wa kabiri dusanga aho tubufatanyije, ariko ni njye wawumutuye. Rukundo rwanjye mpora ndata, byishimo byanjye nzirikana iteka, shema nahawe umutima wanjye uwo mpora ndutisha urungano. Wa mbere inshuti nyashuti unturanya mu basore benshi wabonye, twambaye agatimba n'impeta n'ikote ku bwawe, utsinda igitego cyaraniye benshi. Twahuye ari ubwa mbere uranyegera unzi imbere umbwira ko ngize uwa mbere, none dore turi imbere y'imbaga nyinshi n'urungano dusoza amasezerano twagiranye. Mutware wanjye ndagukunda, wegeje y'ibimpanda umpaye ishema mu bari, nanjye nzabiyuka iteka ryose. Duhura byari byiza, tuganira n'ibyishimo, tugirana amasezerano, none ubu ngubu turayashoje neza. Ngushimiye ko uturi inkike ukabicisha mu mucyo tukabyemera, ndetse tukabyemera n'ababyeyi bakabyishimira ko ari byiza. Tujye duhora tuzirikana uyu munsi tugiranyeho isezerano mu isi ryo kubana karamata, tukabana iminsi yose. Nzakurutisha abakwegera, nzakumenyera icyo ukeneye, nzakuruhura n'unanirwa, nzakuzirikana iminsi yose. Dore uwo mukunzi wanjye unyikije nk'ingabo y'intwari y'umuhanga mu kurinda, urukundo rwanjye n'ibyanze. Uri umurinzi mwiza uzarinda ibyacu neza, nanjye sinzagusiga, nzakuma iruhande iteka. Ndagukunda ko wanyakiriye n'urugwiro rwinshi mu mutima wawe, tugiye kubana mu munezero mwinshi mu byarire hungu na kobwa. Erega Imana tugize umwe, none dore turi kumwe, dusinye isezerano rimwe ryo kubana nk'umuntu umwe. Sinzatesha agaciro urukundo wankunze, sinzahemukira amasezerano tugiranye, sinzatata igihango tugiranye. Uzanyegere rufubike, uzankomeze unyambike, duhorane mu byishimo, dusangire dusagambe, tubane neza nk'uko twabyemeje. Kasoze nkubwirane, nzakwakira nushaka, nzagusanganira mu byishimo, nzakingura winjire, sinzasinzira nakubonye, tuzabana nk'intangarugero mu muryango. Yari umusizi usigaye yishimira ibyiza by'urukundo, Byiringiro Johnson. Mu by'ukuri byaraneje cyane ko byari mu nzozi zanjye, kuko inkundo ze nabashatse kuba nabo umunyamakuru, kuko nabonaga nk'uri umwe kubakurikira cyane, ariko sinabasha kwiga neza itangazamakuru. Ndavuga ati nibyanga nzakora imivugo nkore n'indirimbo, kuko nakuze numva ba Medi, ba Jay Polly, ba King James, ba The Ben, uko baririmba na ba Knowless, abana nkumva bari kuririmba, aho nanjye cyose umwana ari kuririmba akaririmba yafashe. Ndavuga ati nanjye ngomba kuzatsiga kandi abana n'umuntu azajya nyibutsiro. Birenze igipimo, byarenze igipimo, mbega ibyishimo, mbega umunezero, biragoye gusobanura. None ubu ndagukunda, birenze igipimo, byarenze igipimo, unyura mu ishyamba utazi, ukahaca inkono utazi, sinari nkuzi, inkuzi. Ukwiriye kumbisa, ukama amahoro, gatora gatotsi, gatora gatotsi. Jay Polly aririmba ngo kujya nibuka kera munsi y'igiti cy'ipera, ariko
ko narayibaziwe narayikundaga tsi ariko ntago nyifate yose ahubwo najya mu ya Riderman wenda nimba tujye muri hip hop nk'inkoni nyinshi nk'imigeri nk'inkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mabwi imbabazi kuko kubaho nagufite ndabirambiwe ndabizi ndanabyemera nze narakoshije gusa nanjye singe n'inzoga zabinkoresheje nakoze ibidakwiye umunsi nkubwira nabi urasiga ndisanga nijye nyine mu kirambi umunsi wose wise ndushaho kuregeta kuba tutari kumwe ari wowe nambitse impeta ubuzima ndimo mama busubiza inyuma muri aka kanya ndimo siho nifuza kuguma mbabare uhindukire bebi ungarukire aho mba ubusuherewe masusurukire kuva umunsi ugenda mbaba yari njyewe uzira amakosa ndayemera please mbabarira ni wowe nshaka wowe maze mari cyaka mwandi waka ukwikamba buri mwaka gerageza umane ariko mbabarire usubize icyizere twongere twanire please nakwinginze ngo abagushuka ngo ndeke baranire garuka twongere tugire urugo ruhire ndemera ibihano byose ndi buze guhabwa gusa kukubura burundu byo biragatabwa nk'inkoni nyinshi nk'imigeri nk'inkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mabwa imbabazi kuko kubaho nagufite ndabirambiwe nuko nakuze njya mu mivugo cyane ko bavugaga ko ari n'indasi ishobora kuba tuba witeza imbere ariko nyibona cyane kuri televiziyo byaranejeje cyane banampamagara banambwira twakubonye uwo duvura bambwira twakubonye kuri radiyo icyo gihe nari nkinariho barambwira ati tanga nimero cyane cyane kuri radiyo Rwanda ngiye kumva numva ye twakumvishe saa tanu mu gitaramo twakumvishe yose udugutu umuntu barangisha inama nyine y'ukuntu nabo babyinjiramo umuntu nabonyemo nk'icyitegererezo cyane ngiye wabunzi nabonye n'amaso cyangwa mbona n'amaso njye urungu hari uwitwa Garatiane cyangwa Papa Sava undi bya undi njye mwibagirwa izo ngiye kumuvuga ariko nuri wahimbye umuvugo witwa Gakara ka mama bene Gakara ka mama bamwita ntago umuzi okay ego na narumaga arya kuri ibisigo akaguvuga imivugo myinshi ayibona yarizo yise umugore si umuntu yajyana mu rukundo kandi indi igira inama abanyarwanda nandi cyane ko hari n'umuntu ndasira ukuntu umuntu avuga ati se ni inkuru zahinga kuko no kugira ngo ube umustari ubitegure abantu bakumenye uba warabiteguye kuko byarakuje muri umwana kuko wa mwanya uba wafasha uwutegura haraba uri kunyonga igare adepoje ubunyonzi sibyo byiza akoreye ijana nawe bikakuzamura rero kandi ikindi nabikoze nanjye no kubona ko ari iby'agaciro sibyo no gutanga impanuro byigisha n'abantu ko ufite n'indi mivugo igitandukanye nk'intwari zibera u Rwanda Paul Kagame ntugahezwe ngo uramugaye tora neza no gutaka radiyo Rwanda n'ibindi kuko n'abanyamakuru nyine hano nanditse bitwa nezerwa munyeshuri nibyishingiye fite rwa ngo harimo no kwihangira imirimo kuko hari igihe bizajya nyine bikatwinjiza nkanjye ariko hari nabo byinjiriye ko umukuru w'igihugu aratubwira ngo twihangire imirimo kuko arabizi neza ko ari ibintu bizatugirira akamaro nawe yabiciyemo arayitegura kugira ngo abe perezida biranakunda ikintu kiri ku mutima ni ugukora cyane n'imbaraga wenda maze kwigashoje amashuri hari urwego rayimaze kugeza ni ugukora noneho bya bintu nakoze mvuga ngo ni umusinge bigatangira kunyubakira kandi bikanyinjiriza ego nimba ari indirimbo yasubiye icyo nanjye ari taratera imbere ariko ngiye kujya nkora amafaranga ko nabonye n'akazi mu burezi nyakoreshe neza nsohora indirimbo nsohora amarubumu mwabonye ko ufite indirimbo 22 n'umuvugo 21 nitabira ibitaramo nanjye nshinga ibyanze nyine nkoresha ibitaramo bitandukanye kugeza ubwo nzamenyekana ku rwego nifuza rw'isi no mu ruhando rw'amahanga.